na Emmanuel Imanishimwe nyuma yo gusiba ndavuga ubutumire bw'ubushize akaba yongeye kugaruka no ndasanga abagenzi be hano mu kipe y'igihugu ya Bija. Emmanuel, mbere na mbere urakaza neza kandi wasanze abagenzi be bemeze gute nyuma yaho ubutumire bw'ubushize utagaragaye? Murakoze cyane. Avuga ko nishimiye kuba nongeye kugaragara mu kipe y'igihugu ko match zeruka ntabwo nabashije kuboneka kubera ibyangombwa bitari byakabonetse. Ariko navuga ko ekipe n'abakinnyi tumaze kumenyerana igihe kinini ntabwo ari abakinnyi bahindukamo ari benshi. So navuga ko urwego basizeho uzusanga ari ikiyongeye. So navuga ko basanze ku rwego rwiza bitari butugorane cyane kongera kwita twongera tukaba ekipe mu gihe gitoya tukabasha kwitwara neza. So iki uvuze ngo hari ikiyongereyeho wenda niba ari nka kimwe cyangwa bibiri bitatu wadusangiza nka kimwe muri byo? Navuga ko mu rwego rw'imyubakire ya ekipe muri rusange niko navuga. Navuga nkanjye utari uhari muri match ziherutse nkubare ibintu naje nanjye bangombwa ko mbazi kandi urumva ni match imwe. So aho bita bikoreka ko hari ikintu kiyongeyeho. So rero ni ukuvuga ngo ako kantu kaba kiyongeyeho nanjye mba nkakeneye kugira ngo dukomeze kugendana uruhande rumwe. So ntitwabura kuvuga uburyo groupe imana irimo kugenda itera imbere, harimo na elema nshya zigenda ziyongeramo hano zigenda ziyagaruka n'ubundi kuko yasanze groupe iyo zije zitanga competition mu mubyakira mute. Ubwo sinabura no kuvuga ati nk'umwanya wawe mu mugenzi witwa Claude uburyo witwayemo neza nkawe wabibonye ute wicaye ndavuga mu Bugiriki na ko muri shipe ya Rwanda? Navuga ko nk'iyo tubonye umukinnyi uza atwongera ingufu kuzo twari dusanganywe ni ibyo tuba dushaka kuko burya ntabwo ikipe ari yacu ni y'abanyarwanda. So rero iyo ubonye umuntu uza kubongera ingufu nk'urugero navuga ko match zeruka ntabwo nabonetse ariko biranshimisha iyo hari mugenzi wanjye ubasha gukina nkabona ko n'ibyo ari gukina birenze ibyo nanjye nagatanze mu gihe nahari. So biranezeza hondi kuko mbona ko ibyo ari gutanga nanjye n'ibyo nagatanze mu gihe mpari. So mbona ko mu gihe nahari hari undi nawe uhagarara mu mwanya wanjye kandi akitwara neza. So icyo gihe rero numva ko iyo tubonye nk'umukinnyi uri ku rwego rwiza uza kudufasha akagira ibyo yongera ni byiza kuri twe, ibyo tuba dushaka kuko dushaka ingufu ziza kutwongera mu zo dufite. Kuva wava muri FAR ukajya muri AL Masol wabibonye ute bakwakiriye bate cyangwa itandukanyirizo ni irihe? Navuga ko kuva nagera hariya muri Chypre Cyprus navuga ko n'ahantu nageze nsanga haratandukanye. Wenda urugero ruto navuga cyangwa natanga navuga ko nk'aho nari mvuye n'ahantu nageze nsanga n'ahantu bisaba ko ngomba guhita nkora ibintu vuba mu gihe gito niko navuga kuko ari banyeneye. Ariko hariya nageze nasanze ari abantu banyeneye ariko birasaba igihe igihe abandi bakoze n'ahari biba ngombwa ko ngomba kukishyura. So ni ukuvuga ngo narahageze kuko baranyeneye ariko byabaye ngombwa ko ngomba gukora igihe nakoze n'abandi kugira ngo mbashe kujya ku rwego rw'abandi bariho. So navuga ko rero naho nageze mbona biratandukanye yaba mu rwego rwa mentality mbona ko bisaba ko nanjye ngomba kwita shifting. So navuga ko ngo maze kumenyera kuko nabareba babonye ko ntabwo natangiranye n'abandi match batangiye bakina ni kuko izo mpamvu byari ndi mu gihe cyo kugira ngo mbanze muri by'abandi bakoze n'ahari. So navuga ko ahantu hatandukanye ntabwo ari ahantu ho kuhita ugenda ngo uhite ufatisha uko wumva byari bimeze. So ngira ngo dusoza, icyizere abanyarwanda bagira kuri uno mukino cyane cyane ko benshi bawufata nk'uw'ingenzi ufite imibare itugaragariza ko n'igikombe cya Afurika twagikura ahangaha bitewe n'uko tuzitwara ni ikihe? Icyizere navuga bwa mbere na mbere turi mu murongo mwiza niko navuga ko turi kwitwara neza natwe nk'abakinnyi icyo ni icyizere cya mbere tuba dufite. Iyo ibintu biri kugenda neza tuba tubona ko n'ibindi biri imbere tugomba tuba dufite plan yabyo. So navuga ko twebwe ku ruhare nk'abakinnyi imatch natwe ko turi kwitekereza kuko niho niri buduhe umurongo nyawo w'icyo dushaka kandi birashoboka twagaragaje ko twanabikora. So navuga ko nk'abanyarwanda twabizeza ko turi hano ku bwabo kandi ingufu zose zisabwa turi tayari kuzitanga. So nizera ko tuzakora ibyo dusabwa mu kibuga nk'abakinnyi kandi izira ko ibyo tuzatanga bizabanezeza natwe tukatunezeza kuko nicyo dushaka.